Tugiye kureba impamvu Angola ari ifite abasirikare benshi muri kurusha u Rwanda ndetse na Congo hariya muri ya gahunda se yantuza cyaya gahunda kugera gutya muri gahunda Angola Angola iri muri muri ya operation deja niyo igomba kugenzura iyo operation ya operation y'ingabo z'u Rwanda ndetse na FARDC Vitamakuru none 14 sirye sejo bundi se he nejo bundi he nejo bundi nejo bundi ntabwo ari kera 14 ni kuri 14 ni 12 se he ni kuri 14 hirye yo 14 se kwa kane se ni hirye yo nyine he aya ingi bumuntu azabikurikirana hakiri karabo rebe ukuntu inyabye muri stade amaro yo kureba amavubi na Libya kwa kane eh bazakina cyane ni ku bintu bimeze ngo nabonye ngo bazajya binjira ubuntu binjira ubuntu bajye kwireberarwa babareke hanyuma rero ingabo z'igihugu cya Angola n'ubundi ntabwo ari ingabo zaba zigiye ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo ishusho ya mbere yego kubera ko no mu ntambara ziheruka ya yindi yari ikomeye ya kabiri ya Congo niyo yari irimo ibihugu 9 ingabo za Angola nabwo zari zimwe muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo igihe zari zire zirimo kurwanya iki zari ku ruhande rwa leta zirwanya bande ingabo z'u Rwanda Ubugande ingabo za Uganda erega ariyo n'ingabo za Malawi n'ibihugu 9 byose bifite igisirikare gikomeye kuri Afurika byose byari byahuriye hariya uri kumva byose byari byahuriye hariya impamvu rero y'ibi byose ni iyihe uburasirazuba bwa Congo Teo tumaze igihe kinini tubigarukaho bwugarijwe n'intambara y'urudaca iyi Congo yugarijwe n'intambara imazemo imyaka itari mikeya burangiye yuvuze ngo intambara ya Congo niyo muvenetura yaguhereje ubundi ahangaha ku ntancuro ya kabiri ubwo se twavuga ko ari hari n'intambara zindi tubara intambara ya Congo ya mbere intambara ya Congo ya kabiri yarimo ibyo bihugu byose ndetse n'ubu ngubu birimo kurwana n'umutwe wa M23 umutwe abantu bavuga bati cyane cyane abanyekongo bo mu burasirazuba bati tugize amahirwe uyu mutwe wafata kano gace kose maze tukabona amahoro ngabo ndimo ndavuga abantu batuye hariya za Goma ngira ngo umunsi ku wundi ubone uti bavuga bati se muzagera ino ryari mudukize abantu bari ahangaha ngira ngo abantu hariya umutekano ni mukeya ngira ngo nk'uko abantu bahora babibona hariya muri Goma abantu barabakubita bakabica bakabambura bakabakorera bya mfura mbi izi ngo bagiye kuzamo ari abasirikare umubare mwinshi nubwo atari iyo tuvuze mwinshi kugira ngo basirikare benshi cyane nka batayo wapi ntabwo ari benshi cyane nka batayo ariko uko baba bangana kose nahoze mbona urwego rw'igisirikare ruhuriweho n'u Rwanda Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo na Angola rugizwe n'abasirikare 24 barimo 18 ba Angola minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane ambasaderi Olivier Nduhungirehe akavuga yuko iki gihugu gifite n'abasirikare benshi kuko gisanzwe n'undi ari umuhuza ufatwa nk'aho n'ubundi nta ruhare abogamiyeho nuko bimeze ibi byose abasirikare 18 ntabwo baje ngo bajye ku rugamba abantu babyumve nta rugamba rugwanwa n'aba basirikare bangana gutyo ntabwo baje ngo bajye ku rugamba ahubwo baje kureba ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano ndetse yewe na operation u Rwanda rwasinyanye na Repubulika ya Demokarasi ya Congo mu kurandura burundu umutwe w'utwara gisirikare wa FDLR witwa gisirikare ni inyeshyamba icyo rero kiri mu bintu bya mbere bigiye kumanura aba basirikare 18 ba Angola twabigarutse ejo bundi tuvuga yuko Angola izaba ariyo irimo ireberera uburyo iyi operation izakorwa ni ukuvuga ngo 18 ni aba Angola hanyuma batandatu barimo b'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Congo abo si abazarwana urugamba ahubwo ni abazareba n'abazaba barimo barebera cyangwa se bakurikirana uko iyo operation ikorwa
hari nagize akabazo kamatsiko iyo operasiyo ntago ari operasiyo navuga ngo bazagenda bahamagara umuntu ngo ngwino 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 nko bavuga amanota mu ishuri abantu izi ngabo zigiye kureba bafite intwaro ariko nabo bazafite intwaro nyine buretse ngubwire inga ari zigabo zigiye kugira gutya zifite imbunda zigiye guhiga umutwe w'iterabwoba hariya ufite imbunda ninye winyeshyamba ufite imbunda rero murumva ndibaza ngo aba basirikare kuri 24 bazajya bajya imbere bazajya inyuma bazajya hagati bazajya oya ntabwo bazajya bajya imbere ni ukuvuga ngo bo ubwabo bazaba bafite icyicaro bicare ikinjasa ariko noneho ariko noneho kureba niba cyiza ni ngombwa ntabwo ari kure ikinjasa ni kure FDLR iri hose ntabwo FDLR iri icyinjasa gusa nta nubwo iri goma niba zimeze gutya 24 bivuze 12 babajyane bafata 8 babajyane ngo ihuza icyinjasa bafata abandi 16 babazane igoma birashoboka birashoboka hanyuma no kuvuga ngo abazaba bayoboye ingabo zigiye kugaba igitero kuko nibo bazajya batanga amakuru impamvu mvuze ibi sinzi ko uri Kinshasa azafite uburyo bwo kurasamo abazajya kumureba sibyo nishyize mu muntu ufite agahenge mu biganza urimo urabyumva neza uzahangana n'abasirikare na bari hano mu burasirazuba bwa Kongo bari mu mashyamba hejuru hariya aho FDL ricumbitse imaze imyaka yatuye ifite ibikingi ndizera ko zino ngabo nizahagera bazacakirana baga mbona nkubona ibyo bita gutya ibya bindi bya gutya uburyo mbona bwo kugira ngo iki kibazo cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo gikemuke aho rese nimva impamvu bagi Kinshasa wenda hagiye bake ni bazigoma egoma bazigoma ni kuvuga yego izi ngabo za ngora zigiye kuza nkuko ambasaderi Olivier Nduhungirehe ajya bazaza ryatangaje bizatangazwa ejo bundi wa kane tuzamenya umunsi sinagabo zizagiye aba ambasada batatu y'ibihugu byombi barahuye Olivier Nduhungirehe w'u Rwanda Therese Kayikwamba wa Guinea wa Congo ndetse n'uyu nguyu wa Angola Tete Antonio barahuye abakuru b'ubutasi b'u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Congo na Angola nabo barahuye umuhuro wa mbere bahura Rubavu umuhuro wa kabiri bahurira i Angola Angola bahuriye inshuro ya kabiri inshuro ya gatatu bahurira ejo bundi bahura ntibahuriye muri hariya muri none se erega Olivier Nduhungirehe yarambutse ajya hariya yarambutse ajya hariya nabonye mu kunyagirwa aba abakongomani bamwe bababajwe n'isaruti yatewe Olivier Nduhungirehe ni gute umuntu nk'ungu mu muterere isaruti kubera iki nuwa sinabona agasari kubona neza uhagurenga muri kara gace dore ikintu gihari ni ukuvuga ngo ariko ni bamwe mu bakongomani si abakongomani bose baracyabona u Rwanda nk'ikibazo mpamya neza ko no kubona Nduhungirehe yakandagiye hariya byitwa impamvu bikitwa n'ikibazo uzahantu bakoreye ariko uzahantu bahuri muri amazu ya One Stop Border Post yari amazu nuwe namaze ari amazu mu mupaka ntabwo ari hoteli yo hakurya ntabwo ari hoteli ari amazu abari muri zone nta muntu wakuvuga hariya magingo aya ngaya rero Tshisekedi nka perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo agomba gushyira umukono ku masezerano cyangwa se gushyira umukono ku biganiro by'ibyavu hagati y'abatasi b'ibihugu byombi ndetse yewe n'umuhuza siwe gusa na perezida Kagame w'u Rwanda n'abagomba gushyira umukono kuri ayo masezerano abakuru b'ibihugu byombi bagomba kuyasinyaho kugira ngo ikitwa operation yo guhashya umutwe wa FDLR itangire mu buryo bumwe cyangwa se bubiri mfite amatsiko mu buryo bumwe cyangwa se bubiri mfite amatsiko FDLR twarabibonye inshuro nyinshi yahawe icyuhagiro ihabwa intebe ihabwa uburaro ihabwa buri kimwe na Repubulika Demokarasi ya Congo n'ubu uyu munsi
iya na hawa na kujenzura bimwe mu bikorwa byinjiza amafaranga menshi ku butaka bwa Kongo ihabwa no kurinda umukuru w'igihugu yego uyu munsi iracyari mu bafatanye n'igisirikare cya leta kurwanya umutwe wa M23 kubacangura rero ubu niyo matsiko mfite u Rwanda rwifuza yuko ibibazo bibiri byombi birangira kandi bigakemuka uti nibi ikibazo cya mbere u Rwanda rwifuza yuko ikibazo cya FDLR gikemuka kikavaho burundu u Rwanda rwifuza yuko ikibazo cy'abakongomani bo mu bwoko bw'abatutsi bavuga urimi rw'ikinyarwanda gikemuka bagahabwa uburenganzira nk'ubuhabwa abakongomani bose abarwanda niko rubyifuza abahungiye mu bihugu bitandukanye bagatahuka ni ukuvuga ngo abanyarwanda bari muri Kongo u Rwanda ruremera yuko bataha batahuka ariko bagatahuka kunese kuko gutahuka uvuga ngo utahutse uvuga ngo ndashaka kuza gukuraho ubuyobozi buriho mu Rwanda ibyo byo ntago bizashoboka hanyuma shireho ubuyobozi numva ko bubereye abanyarwanda kuko FDLR bavuga bati iyo ugiye mu Rwanda barakwica abenshi batashye ba FDLR nibwo buhamya batanga ariko ati tukiri mu mashyamba bayuzwa tubwiraga ngo ngwitashye ngo mu Rwanda ngo barakwica batari ku munsi twaraje kugira ngo turebe koko nibi by'abayobozi batubwira ariko bimeze bati twaraje dusanga siko meze niba warigeze ubuhamya bw'uyu mugore wari indwanyi ikomeye cyane muri FDLR yari n'umutasi ukomeye aganira imyamakuru y'igihe aganira n'ukwezi yatewo yaravugaga ngo ati jyewe FDLR bantwaye bankuye i Musanze mfite imyaka 16 niba nibuka neza uko yabivuga yarakiri muto ati uyu munsi ngeze mu myaka 40 urumva imyaka yamaze mu ishyamba abeshywa ati njyewe rero nari nshinzwe ubutasi nari nshinzwe amakuru ati kandi nazaga mu Rwanda nkafata amakuru nkongera nkagenda ntashyira abayobozi nkubwo yazaga mu Rwanda byanze bikundira yarababeshyaga hari cyo yabaga se nazaga umutekano nose mu Rwanda ariko ashobora kuba hari yarazaga nijoro simbizi ari mu kazi kuko n'ubundi yarazwi ariko n'umuryango we ntabwo wari uzanagiye gusa ariko ngo yagiye we ngo yagiye ngo abatwaje ngo yagiye abatwaje ibintu n'ubundi bari bababwiye ati nimudutwaze azi ko ari ibintu bizagwe nari bugaruke agenda gutyo ese uyu munsi umu FDLR wagerageje gutaha ashaka gutaha ku neza ko na leta y'u Rwanda idasubiza inyuma umunyarwanda ushaka gutaha kabone naho yaba yaragize yarakoze genocide yakorewe abatutsi araza agahabwa ubutabera agakora igihano cyamara kurangira agafatanya n'abandi mu kubaka igihugu mpamya neza ko guverinoma y'u Rwanda ibyo bintu byose irabikora kandi irabikora ariko se Kongo kisekeje arakuraho FDLR ariyo nyambere mu kubwira ingabo za leta ziti rero dufashe umuhanda werekeza Minova dufashe umuhanda werekeza Burikare aha turahazi dufashe umuhanda werekeza Rushuru yego dufashe umuhanda werekeza n'ahandi n'ahandi muze tujye kurasa abanyarwanda ariho M23 ashaka amahoro kugira ngo agaruke muri kare gace ibi byose yabikora abo banyarwanda akabohereza babo mu Rwanda abanyekongo bari hirya no hino babaye impunzi bagatahuka ibyo M23 yafatiye intwaro bigashyirwa mu bikorwa intambara zarangira ubwo yego intambara zarangira ubwo kandi uyu munsi icyo kibazo twavuze cy'abakongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ntabwo u Rwanda ntirwigeze ruhakana ko bari abantu batari abanyarwanda mbere yuko imipaka ikatwa mu burasirazuba bwa Kongo hano hari mu Rwanda ariko imipaka yarakaswe bisanga hariya abakongomani bari basanzweyo nibwo batangiye kutareba ijisho ryiza abisanze kuri ubwo butaka bwa Kongo imipaka ikimara gukata ubushize njye nakubazaga wumva abantu benshi b'abayobozi no mu zahirwa ndikuntu bavuga ikinyarwanda vuga ikinyarwanda se kuvuga ikinyarwanda niza nibaza uburyo umuntu ashobora kuvuga ururimi rw'igihugu runaka bikitwa ko bigize icyaha
ibaze nawe nyine bigahita byitwa kuwa muntu atari umwe n'igihugu akwiye no kwamburwa uburenganzira bwose yagenerwaga n'amategeko ni ikibazo gikomeye none z'uyu munsi ndamutse ngiye muri Tanzania nkavuga ikiswahili neza banyice ashwi uyu munsi Pretoria kanyivugire hano mu Rwanda Urwanda munyamagane kandi tunabishaka none si nta abanyarwanda dufite bavuga igifaransa neza bavuga icyongereza neza bavuga icyespanyolo neza bavuga igishinwa neza badaterwa bavuga icyapani neza badaterwa badategwa bavuga igikoreya badategwa ku cy'urwanda waburi hariya atari abamenesha rwa ruti gari umukoreya wewe uri runaka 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 ku cy'umunsi urwanda ntabwo uramenye n'umwese ruhangayikijwe no guteza imbere umuturage umuturage ameze neza nta kibazo na kimwe ubu uri umunyamahanga ubu uri uwahe upfa kuje gufatanya n'abandi kubaka igihugu kubaka igihugu ibyo umunyamahanga amafaranga yawe uri umushoramari kubaka nuko bimeze ngayo nguko nubwo tuvuga ibi ngibi ngo abasirikare agahenge n'ibintu bitandukanye gugara mu butekano muri kare agace ariko intambara za rucuro n'ubundi mashini gani ntago iraceceka za mesire ziraterwa numara byumva yambona no cyane yakozwe bwa mbere turi abaturage ntibasinzira ahangaha tuvuga n'umugabo hariya bita za rucuro urimo urumva rurambikanye rero hagati ya M23 n'ingabo za leta urimo urumva muri Kavumu yego na Shonyi ariko rucuro banza rucuro rinini sinzi ibintu biri muri rucuro rucuro kuba itinze yego hari umuntu umpaye ubutumwa gato turamusuhuza cyane ariko ntiyifuje yuko amazina ye tuyavuga ariko ngomba nk'inyamenya nta kibazo bibuze kuza kuyamenya nyuma y'ikiganiro kandi ndimo ndamure wisiwe singuzi ariko atamaze nanjye ntimuyavuge tuvuga rwose muze narenyavuze ariko yagize ngo yagize ati mwaramutse muri iki kiganiro cyanyu nk'umubyeyi w'umunyarwanda cyane si ngombwa ko amazina yanjye muyavuga ntabwo tuyatangaza rwose wa mubyeyi we atubushize nubwo wenda ari ingingo itandukanye n'ituriho ariko twabibanjeho atubushize umuvugizi wa ribu yabajijwe ikibazo arasubiza ngo imbeba ifatirwa mu nzira inyuramo ati nanjye nisunze iyo nteruro nisunze iyo nteruro nagira abasore n'abakobwa inama bakwiye gutekereza neza mbere yo gufata icyemezo cyo gusurana muri geto ati niba uzi ko runaka yibana akagusaba kujya kumusura kuki udatekereza neza iyo ushobora kukubaho mbere gukundana kw'abato ni ibisanzwe ariko mu gihe bibaye ngombwa yuko musurana cyangwa muganira mu buryo bwo kwirinda ibibazo mujye mushaka ahantu hagaragara ku buryo n'uwagirira undi irari ryo kumusambanya atinya amaso yaramubona wote hari abantu badatinya amaso ya rubanda afatiwe akaba ari hagirira ako kanya ntabwo ujya ubabona se ku muhanda nta mashusho wigeze kubona gutya hasi hejuru ameze nabi ukabashaka biriya bintu banza bamo n'ibisazi bajya babikora undi bafite ibibazo by'uburwayi bwabo nta muntu muzima ushobora kujya gukora biriya bintu ku karubanda ateze ariko atari afite rwose ntabwo ujya ubona begetse gutya ku ntuza ku gihome ibyo guhise no muri mapisine ni tubibona ni amajwi ageze gucyara cyane mu mapisine ubiri ari kugwa bikora abana si n'ibyo ngibyo gusa wowe buretse muri pisine wa mutera ugira ngo urimo urabarimo urakwigisha ariko ngo ajya agacunga ngira ngo urimo uramwigisha koga sha reka da nawe ujya amashusho ugeze kubona yana abantu bari muri hoteli umugabo umwe n'uko ntabwo ubyibuka muri pisine byakunda ngo yari mu nzego ziyehe ntazo nsi akuzana ibintu byiza cyane umuvandimwe utwiriwe urwego rw'umudugudu urwego rw'akagari iyo ndetse ko kaba izindi nzego sinye ntacyo byose bipfa kuba ari inzego z'ubuyobozi kaba gaciyemo hanyuma ari buvuze muri cyo
uvuze muri rucu rucu hari iki ko batinze yo rucu nubwo ari nini yego ariko ko batinze yo ku munsi wejo ngo habaye imirwano iteye ubwoba ejo bundi ngo bagize gutya ngo bayore ibibunda kigabo za leta barabitwara ku munsi wejo ngo habaye abangirije ejo bundi ngo na gutya ngo yamuventura ngo ageze gutya ibiguye mu ki hagamba kundi bakurikirana yo hari muri yanzira nubundi abaturage abaturage ngo babonye abaye mu 2023 bafite ibikoresho byinshi cyane banza rero bafite n'uturako ngo barimo bagenda abaturage bavuga se M23 irahunze nakantu kaba kazi gutya baryamaho bihengekaho kugira ngo kugira ngo nyine aryame nyine arambike umusaya ariko uwo musirikare ntabwo aryama ari ku rugamba mu kwihengeka ku munsi w'ejo rero ngo habaye urugamba rukomeye cyane byari bije nyuma y'amakuru anavugwa yuko ku munsi wo ku cyumweru abarwanyi ba M23 bari mu mudugudu wa Ruginga mu Ruginga yego bahava berekeza ahitwa Kabaya ni muri uyu muhanda muto twari rushu cyane rwose uzi kugenda nta muntu gukoma imbere oya batambukaga neza bene ntabwo afite n'ibikoresho ngo bireba gutya bya bindi tureberamo gutya harya biraba byita gutya jimeri barabanza bakareba bashobora no kuba bagira bya bindi bambara nijoro mu gihe cy'umwijima reba kure reba bafite ibikoresho M23 bafite ibikoresho barateguye ibintu byose ibaze kugenda kuriya mu muhanda iriya mihanda kera iwacu ku cyaro kera habaga imihanda twitaga kikira igihogere igihogere hacagamo inka zigiye kwiriwe zishotse nyinshi gutya harabaye kuriya n'ibitovudo ibitovudo ya amatovu ndayazi harabaye ureba kubita umusore wanze kugira gute buriya ngo barayagutsibagura maha yakujombwa ava ku izima ntujyumva ngo ntago kere cyangwa tuza gukubita amatovu biriya byatureba biriya ariko niho ntiyanze konse ngo nuko bigenda ntakiye nirya amatovu burya nirya nirya amatovu irayarya urimo urumva hari rero ndonye kiriya gitaka ndabyibuka urumva rucuro rero humbaza ikintu kirimo bayitinzemo rucuro bayitinzemo kubera ko uyu munsi agahenge ejo bundi ejo twambaye twarimo tuvuga uburyo amerika yashyize igitutu kuri leta y'u rwanda na leta y'i Kinshasa yuko barenze ku gahenge ko guhagarika imirwano hanyuma ubundi M23 bahitamo gutwi buriya njyewe umuntu utanga agahenge bazamene imirenge y'umuhamagare umuhamagare kugitanga agahenge k'ibyumweru bibiri watanze agahenge ka burundu ntuzi uza guhera imirimo umuhamagare ijya hano hirya muri ambasade ya amerika ni kure se arawe hirya hariya wundi adresa bangiwe nimero yo muri white house arawe yande uretse ariko ntajye kurahira narahira nzayisabye ni kure uzajya nayisabye ni kure abakuru tubita nzamwandikira umwandikira ku imasa ikiganiro niko yatikwiye ariko yazamo ikiganiro we ko haba hahiye ariko M23 namubaza namubaza ibigendanye n'intambara gusa yararahiye kuva ku izima ni ibintu badakozwa kuva ku izima ni ibintu bidakozwa dore ko bo bataza no mu bijyanye n'ibiganiro n'ibiki byose ntibashyirwamo ubwo bo bikomeje akazi kabo ko kwavansa kujya imbere kwagura ubutaka bafashe yego mu bantu bashyirwa mu majwi ntibarimo buriya ni inyanya zera de ariko se M23 barishyira mu majwi si abakungomani barimo barwana ntabona ari abakungomani niko wenda hazamo n'ibintu bikaba nk'ayavanjiri kwa padiri ngo aya ni amayobera y'ukwemera ariko ni nk'ivanjiri ibyahari yose gute se nk'ivanjiri ntuzi ko padiri asobanura akagera ahantu bikaba muri ahantu bikamuyobora bikanga kurangira akabanga iri ni iyobera ry'ukwemera akigendera ati mu byumva uko mu byumva uko mbifata
ibyo ntabahaye ntabyo mfite nanjye mu byo ngibyo namwe umwuka barabasobanurira ariko ntabwo ibibazo byo muri Kongo bikwiye kurangira gutyo gusa niba Angola yaraje nk'umuhuza Angola yaje nk'umuhuza ariko udakemura ibibazo byose Angola na Europe yaje nk'umuhuza iviramo mu majonjo Nairobi ntabwo igitinda mu bintu ihita yiviramo hakiri kare nubwo ngo bo iyo babona ibintu utabyumva barakureka bafite akazi kenshi mukamureka akabare seferi ibyo yumva ashaka gukora cyangwa azi ibyo yumva atekereza bakamera nka gataru kuna yamanitse muri ntuzo muri hamas muri Israheli kadaje ni tatinze mu bintu iva ushobora gusanga iki kibazo kizakomeza kuba uruhererekane sekanse nk'izo zigakomeza Angola tukumva ngo Angola yavuyemo hagiyemo ikindi gihugu none ahubwo hagiyemo ikindi gihugu unase ntabwo ubuke disiyo zabereye Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi Bujumbura ntabwo byari gukora zatanze izuye umusaruro ko n'ubundi ubuhuza ntibugira igihe bukarangira yego umuntu abugiye kurangira ugiye bukarangira ubundi burangira urabona ari ndo zahuza bano bantu bombe Uganda se ntibabwemera oya Uganda ntiyako oya ngo Museveni ntiyako oya oya ahubwo abahuzwa ntibabyemera oya abahuzwa si ikibazo ahubwo uwabahuza ntiyabyemera kuko Museveni niba unabyibuka mu bihe byashize twakoze ikiganiro Museveni avuga ngo yewe nabwiye Mobutu abo bantu bahunze berekeza iwawe basize bakoze amabi mu Rwanda bakure hafi imipaka ubashyire kure ati Mobutu yarananiye kunyumva ati ibibazo by'umunsi rero byose muri Kongo ni abanyekongo babyiteye kandi nibo bantu ba mbere benyegeje umuriro ubirimo biraba njyewe ndumva rero ngo yaba umuhuza Museveni se kubera ko Museveni yumvikana n'u Rwanda kuko Museveni gahunda zose arazizi Museveni yumvikana n'u Rwanda icyo ni icyambere kandi Kongo hakuyumvikana na Kongo nabwo ko kandi Kongo baruse gato Kongo se mu minsi yashize ntiyashinje ingabo za Uganda guha ibikoresho n'ubufasha umutwe wa M23 ariko babuze ibimenyetso nta ndege ya Kongo ya Uganda ngo yambutse nayo ngo bakabona baba ntuzi arayivuze ngo ntayo Kongo ntiyavuze ko ari Uganda nta bimodoka by'intambara Kongo yavuze bya Uganda ngo byambutse bikajya hariya Kongo ntiyavuze yuko Uganda yabaye indiri n'ubwambukiro bw'ingabo z'u Rwanda ngo zica muri Uganda kugira ngo zijye muri Kongo none se ngaho mbwira ukuntu Museveni azaza kumvisha Tshisekedi ko abarwana n'abari abakongomani mu gihe Tshisekedi avuga ngo ni ingabo z'u Rwanda zintera kandi nta mugani mwabaye icyambu cyazo reka nkwereke ngiye gushakira umuhuza umuntu ujya hagati ya Israheli na Hamas ntabwo nubwo ndayaviremo mu nzira nawe urumva aje akajya hagati y'aba bantu bombi byakemuka si wakure none se Amerika byaranze Amerika kandi ari igihugu cy'igihangange Amerika byanze hanyuma Katari niwuze kuza kubishobora yabishobora Katari n'abanyabirombe Kongo nta birumbigira bya peteroli bifite se bifite amabuye ariko neza Katari baratwara amabuye barakoze iki nabanga ijana murindi sha ntabanga ijana murindi kandi ntabwo none se umuntu aza gutwara wazaza kugira ngo uyunga ahuze bari abantu bombi ibintu bigende neza none se abahuza bose ko bavira nzira bamazeho igihe ni Angola n'Angola amaze igihe none ndakubare ni uyu wa Angola nagira gutya niba bigira manda yikarangira ubona ari nde uzajya hagati nanone muri Kenya ko bitazasubirayo Kenya ntabwo Uganda Kenya ntibyasubirayo yo guhura n'uko ntiyashobora kubera ko banamushinja yuko yahaye icyuhagiro AFC ari yashingiwe ubwo yabatije hote ko niho yashingiwe yabatije hote yashingiwe hote ngenda nayibuka yitaramo n'ikigali mu Rwanda ni hoteli bita Serena ntabwo rero ntabwo muri Kenya ruto rero ntiyabyemera nawe amaze gukira Gen Z ejo bundi hanyuma ngo yongere ishyireho ibibazo dore igishoboka cyo gukora muri aka karere Uganda yaba umuhuza ndabyemera pe Tanzania yakabaye umuhuza mu gihe kabarage Nyerere yakabaye ariho ariko nta uhari kuko Nyerere azi neza i Afrika kurusha undi uwo ari we wese aho ngaho ariko nta uri uyu munsi rero uwaba usigaye ni Uganda ni Perezida Museveni
niwe warasigaye kugira ngo ahuze u Rwanda na Congo ariko njye wicyo namusambaye ndumuhishingana namusaba kutazana mu Rwanda cyane namusaba kutazana mu Rwanda cyane agahuza impande ebyiri Congo M23 u Rwanda rukaza mu ngingo ya FDLR ntabwo bishoboka ni gute se bitakunda idaratwe turahangayitse duhangayikishijwe ariko na FDLR nyine ahubwo tugomba kuza mbere ikabanza ikavayo ubundi bakajya mu byabo nyuma kuki kumva itabanza gukemura icyo kibazo cyayo n'aba M23 icya FDLR kikazanye ahubwo wibaza impamvu wibaza impamvu iyo M23 itavuga uyu munsi yibiri ifata ubutaka umunsi ku wundi yabura imbibi iki kintu nyuma gitekereza aha nivugo na hamwe sibyo u Rwanda impamvu rutaruzamo uruhangayikishijwe n'iterambere ryarwo kumva ngo hari umuntu hariya iteka n'iteka wagira ikintu aza kwangiza ku butaka bwarwo ariko n'ubundi ntabwo u Rwanda ruba gutera imbere u Rwanda ntabwo ruba gutera imbere ngo nuko FDLR riri hariya none se iyo baje bagatara twa dutero shuma hariya bakangiza ibikorwa remezo ariko uyu munsi ingabo z'u Rwanda nicyo zibereyeho umutekano warakajije nubundi ariko ntabwo umutekano w'u Rwanda wigeze ujenjeka nubundi urakarijwe pe ariko abantu bameze utero ushobora kuba abantu utagira ngo ni abantu bazi igihiriri niyo yaza ari umuntu umwe dore FDLR ahantu iteye inkeke leta y'u Rwanda ni hehe ahubwo udateye inkeke nuko bafite umugambi wo kuvuga ngo tuzaza dukureho ubuyobozi buriho ibyo byo ni ukwigira itaba gasa mu Rwanda bati turashaka gucyura abanyarwanda bari hanze y'igihugu ariko abanyarwanda bari ishyanga aba banyarwanda bari hanze y'igihugu nta muntu wabahejeje yo leta yashyizeho gahunda zose ifasha buri munyarwanda wese wari ubaye mu gihugu banza wumva amatwara ati ni muze banza wumva amatwara baraje abinangiye bakeneye basigayeyo ari muri FDLR nuvuga ngo abanyarwanda bari hanze FDLR ngo ushaka kubacyura mu gihugu kubera yuko ngo leta yabimenye uburenganzira uburyo kubavukamo bwo gutaha ni FDLR bwo gutaha abandi baje bate ni FDLR akandi baje bate reka nkomeza icya kabiri FDLR ni force de la liberation force ni force liberation democratique du Rwanda dola liberasiyo demokaratike di Rwanda niba mbivuze neza aho nta nimwe munyihanganira ni umutwe witwara gisirikare wavutse ukomotse kuri FAR cyangwa se ku cyahoze ari igisirikare cy'u Rwanda ariko igice cyayo cyahungiye muri Congo ingabo zatsinzwe yego ingabo zatsinzwe ziremamo FDLR uyu munsi igizwe n'abanyarwanda basize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 igizwe n'abakongomani bemeye kumva kugendera gukurikiza no gukora no gushyira mu ngiro propaganda za FDLR ishyigikiwe n'ubuyobozi bwa leta ya Congo yahawe intwaro n'amasasu bahabwa imyitozo bashyirwa mu gisirikare cy'igihugu bahabwa inshingano zikomeye muri kari gace wumva uburyo ari umutwe ukomeye mvuga ni uteje inkeke nyine leta y'u Rwanda icya mbere gifite ibikoresho icyo ndacyemera urashyigikiwe icyo ndacyemera ni igihugu ucumbitse utuyemo nabo ntabwo igicumbi ntabwo akuzira ucumbitse kandi abaye abana b'igihugu urumva urumva rero niyo mpamvu nta mpamvu yo kuryama bwa bwirinzi nta mpamvu uri kuguraho nta gihindutse buteye inkeke nk'amerika ifite ngo n'abarababonye ngo baratinye warabibonye nawe ntabwo mfite amatsiko y'ubwirinzi tukavuga hari ibintu nubwo tuzagira gutya tujye mu myitozo urananira ibintu by'abandi byose ngo kibyo mu kirere bitaboneshwa amaso y'abantu natwe amaso y'abasi tubibone imyitozo se
Ibyo byo ntabwo mbikwemereye. Ahubwo tinyitoza we. Ibyo ntabwo mbikwemereye. Aho izo mu Kongo nubwo bimeze gutyo intambara irakomeje tunavayo rwose twerekeza handi hano hatandukanye.